Ese wigeze urota inzozi mbi mu buzima bwawe? Twagarutse kuri za video mujye mumbaza inzozi. Wigeze ubasha kuba warota inzozi mbi? Uyu munsi ngiye kukubwira kuri video y'inzozi, nkubwire n'icyo uzakora nyuma yo kurota inzozi mbi. N'ibintu bibiri by'ibi bintu ugomba kwitondera. Ni ibintu biroroshye cyane, ibintu wahita ukora bigahita bihindura imibereho, imikorere yawe. Ibintu nk'ibyo byari byo byose ushobora kuba wahura nabyo. Ibyo ngibyo rero tujye kubiheraho hano, nkwere ku buryo wakitwara n'icyo wahita ukora bikabasha kuba byabasha guhindura ubuzima bwawe n'imibereho yawe. Mbere na mbere rero, mbere yo kurenga kuri iyi video yacu ngiye kuguhereza cyangwa se kuri za dom mbahereza za buri munsi, ndagira ngo mbere na mbere uhite ukora subscribe na like. Nuva kuri like duhite dutangira video, kubera ko njya mbibona muba munsebye. Ntaribi, reka dutangire. Ese wigeze ukanguka mu ijuru rwagati bitewe n'inzozi mbi wigeze urota, bigatuma usigara usa nk'aho ibyumviro byawe usa nk'aho uvangiwe, ukumva urahangayitse? Rero muri video nibyo byose ngiye kukugezaho, nkakwereka n'ibindi bibiri uzahita ukora nyuma yuko urose inzozi mbi. Birashoboka ko waba urose inzozi zimanuka, narazibasobanuriye, inzozi z'urupfu, inzozi nk'izi izo arizo zose. Rero nuramuka urose zimwe mu nzozi zigutera ubwoba cyangwa se inzozi mbi, akenshi uzabona ari bimwe mu bintu akenshi abantu benshi bahuriyeho. Ariko ukabona akenshi inzozi mbi mu by'ukuri ukabona rimwe na rimwe ntabwo aba ari ngombwa ko ziba mbi, wenda nk'uko ushobora kuba ubitekereza, cyangwa se zikaba atari na mbi nk'uko ubitekereza. Ahubwo rimwe na rimwe ushobora kuba watekereza ko zishobora kuba ari mbi kubera ko wananiwe kugira ngo ubashe kuba wakemura kimwe mu kibazo kiri muri izo nzozi. Narababwiye buri munsi Imana iri kukwereka inzozi, cyangwa se hari ikintu uri kubona mu nzozi zawe, hari icyo Imana ibishaka kukubwira. Kandi ibishaka kugira ngo icyo kibazo uhite ugikemura, umaze kubona mu nzozi zawe mu buryo buri spiritual, mu buryo bw'umwuka. Kuko mu buryo navuga ngo ni mu buryo bw'umwuka, nakubwira ko mu buryo bw'umwuka cyangwa se imibereho yacu mu buryo bw'umwuka, uburyo biba bimeze, usanga twebwe tubaho mu buryo buri physically, uburyo abantu babona. Kuko ureba igikarakasi umuntu inyuma ukareba ku isura ukabona ukuntu ateye, ariko mu by'ukuri ntabwo wakibaza ngo ubashe gusobanukirwa impamvu umuntu avuga, impamvu umuntu atekereza. Kuko umuntu umubwirwa n'ukuri kubona inyuma nyine avuga agira, ariko mu by'ukuri habaho umuntu umwe wawe ubona, n'umuntu uri mu buryo buri spiritual, umuntu uri mu buryo bw'umwuka. Rero umuntu uri mu buryo buri spiritual, uyu muntu iteka we ahora ari active, ahora ari gukora, kabone na cyaje ubusa nkaho usinziriye, buriya wa muntu aba ari ahari. Rero iyo Imana ishaka ko hari ikintu ubona kibi, wenda gishobora kuba cyaba wenda nk'ahazaza hawe, ikwemerera kugira ngo ubashe kuba wabona zimwe muri izo nzozi zisa nkaho zerekeye icyo kintu. Aha ni muri bwa buryo uzarota ikintu kiguteye ubwoba, cyangwa se ikintu kigukangura nijoro kigasa nkaho gihagaritse umutima wawe, ugahita ukibona, ariko Imana ibishaka guhita ugikemura icyo kibazo kigahita gikemuka. Tubisomye mu gitabo cya Yobu, ibice 33, umurongo wa 14 kugeza ku murongo wa 18, haragira ati: Imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu atabyitaho, mu nzozi mwiyerekwa rya ninjoro igihe abantu bashyizweyo basinziriye, ku mariri yabo niho yumvisha amatwi y'abantu igashyira ikimenyetso ku byo ibigisha, kugira ngo igamburuze umuntu mu migambi ngo imaremo umuntu ubwibone bwe buhishwe, ubugingo bwe iburinde rwa rwobo, no kubaho kwe ikakurinda kurimburwa n'inkota. Bwo abandusha gusoma neza, muzahasoma neza mu Kinyarwanda nk'uko bibiri bitubwira neza. Imana ivuga rimwe cyangwa kabiri mu nzozi. Ibi nkunda no kubabwira uyu murongo maze kuwufata, wanditse muri Yobu ibice 33 guhera ku murongo wa 14, ubundi najya mbageza ku wa 16 ariko na 17 na 18 naho ndawubasomeye. Murawumvishe uburyo Imana akenshi ikunda kugukangura nk'uko murongo wa 17 bijyaho, kugira ngo igamburuze umuntu mu migambi ngo imaremo umuntu bwibone bwe buhishwe, ubugingo bwe iburinde rwa rwobo, no kubaho kwe ikakurinda kurimburwa n'inkota. Bibiliya ikubwira ko ijambo ry'Imana ari inkota.
ubwabyo uzabyibonera. Bivuze ngo rero ijambo ry'Imana ryo rikubuzana ibyabya. Niyo mpamvu rero mu nzozi zawe Imana ngo niramuke guse mu nzozi mu ijoro cyaje uba washyizweho inzozi wahejeje, ibyo bizakwereka ko ari Imana iri kukubwira kugira ngo ibanze kubwire ifungura amatwi yawe ngo ndetse rimwe na rimwe ikanagutera n'ubwoba kugira ngo izo nzozi ziza zigutera ubwoba zibashe kugukangura kugira ngo zibashe kukumaramo bwa bwibone bwa kubuza utazinjira mu bwami bw'ijuru, bwa bwibone bushobora kuba bwatuma utazinjira mu bwami bw'ijuru. Imana ibishaka kugira ngo ikuvane muri ibyo bikorwa by'isi ikarinda roho yawe kubizarimburwa n'inkota. Rero tumaze kumenya imirongo, tumaze kubona uyu murongo, imirongo tumaze gusoma, Imana izakwemerera kugira ngo ugire ubwoba, ndetse izavuga ngo nyine ntabwo ari ukuvuga ngo igire ubwoba, uzagira ubwoba muri izo nzozi zawe, uzarota izo nzozi guteye ubwoba, ndetse hari abo uzasanga izo nzozi harimo gupfa cyangwa se ibarinda no kugira ngo batazicwa n'iyo nkota. Imana izakwemera kugira ngo ubone imwe mu mitego usa nk'aho utezwe imbere yawe mu bihe bizaza, ndetse ishaka kugira ngo iyo mitego ubashe kuba wayicika, ubashe kuyitoroka iyo mitego ive mu nzira. Bibiliya nk'uko ibivuga turabisoma mu gitabo cy'Imigani igice cya mbere umurongo wa 17, niho Bibiliya itubwira iti gutega umutego ikiguruka kiwureba ni ukurushwa n'ubusa. Umvisha ukuntu Bibiliya bitubwira gutega ikiguruka umutego kiwureba ni ukurehera ubusa. Bivuze ngo rero no mu gihe abanzi baguteza agatego, bivuze ngo ku gatego baba batega uri umuntu w'Imana, Imana niyo izaza mu nzu zikakwereka icyo ugomba gukora, ikakwereka tumwe mu dutego twabanzi, udutego tw'abagizi ba nabi bari kugutega bashaka kuba baguhemukira, dore ko babaye benshi muri iyi minsi, abantu babaye abagizi ba nabi bamaze kwiyongera. Rero nuramukubonye utwo dutego akenshi tuzahita tuba ubusa kubera ko ntago uzigira utugwamo. Niyo mpamvu dore rero hari ikintu ugomba gukora mbere yuko umaze gukanguka, umaze kurota izi nzozi mbi. Hari ukuntu urota inzozi mbi ugahita ukanguka nyine, ugahita ushigukira hejuru. Mu gihe urose izi nzozi mbi rero, mbere na mbere ikintu cya mbere ugomba guhita ukora ni uguhita uzanga, kandi ukazanga ukoresheje isengesho rikomeye uri gusenga. Ugahita usenga isengesho rigomba guhita ryirukana ibyo bintu ubonye bibi, ibyo bintu byose ubonye ugahita ubyanga. Niyo mpamvu nari babwiye na video mperutse kubakorera, iyo umuntu uzakuvuma cyangwa se umuntu uzakubwiraho amagambo mabi, kutagomba guhita ubyemera, ahubwo ugomba guhita ubihakana ukabyanga. Rimwe na rimwe ugahita ushyiraho n'isengesho. Naha rero nyuma yuko urose izi nzozi mbi, impamvu Imana ibibikweretse kugira ngo ibi bintu biveho, icya mbere rero ugomba gukora nyuma yo kurosa izi nzozi mbi, ndabizi ko abantu benshi toto uzabona abantu benshi umubare minini, majority y'abantu benshi uzasanga barota inzozi mbi, rimwe na rimwe ugahita ubona babaye panic, bagize ubwoba, basa nkaho bumvishe, rimwe na rimwe bagasa nkaho babyemeye. Kandi kwemera nicyo kintu kibi mu buzima bwawe uzabona, ni nacyo kintu kibi kizagutera ibibazo, kwemera ibyo bintu ubonye. Rero nyuma yo kubona izi nzozi hita uzanga, ushyira isengesho ryo kwanga izi nzozi, kubera ko mu gihe umaze gusenga ugomba kumenya ko burya za nzozi zawe zikora nka CCTV kamera, za kamera zibasha gucunga uko ku mihanda bigenda, za kamera zifata abajura, za kamera zikwereka ibintu ugomba abantu bari nuko nyine inzozi zikora, inzozi zibasha kutureberaho twebwe tutabasha kurebesha amaso. Kandi bika ko nanone inzozi twebwe ubwacu nta ruhare tuzigiramo, Imana ubwayo nitwereka izo nzozi, ikaba iri kutwereka izo nzozi turose, ndetse n'impamvu, ndetse niba ari iyo mitego, niba ari ibintu Satani ari kudupangaho, niba ari ibintu bibi, niba ari na Satani waje mu buzima bwawe, ujye ubona hari abantu bajya baruta basa nkaho bari kuryamana n'abantu mu nzozi, bene ibintu nk'ibyo ngibyo, cyangwa se ukabona umuntu bari abantu ubona mu nzozi zawe ntabwo bari abantu ba nyabo, ntabwo ari babandi mu by'ukuri ujye ubona bari aba bari abadayimoni bafashe ishusho ya wa muntu bashaka kukubeshya, kuko Satani Bibiliya ibivuga ngo ni umwami w'ibinyoma, ikazi kazana yashusho ikakwereka nk'aho ari wa muntu usanzwe ubona, yo ikakototera kujyana muri ye za ngeso z'ubusambanyi mu buryo bw'inzozi. Izo nzozi rero cyangwa inzozi Satani ishaka kukwereka ubwawe wapfuye cyangwa se ubwawe n'Imana ikaba yanabikwereka, ukabona ubwawe wapfuye cyangwa se ukora agisida n'ibindi byinshi, aho hari ikintu cya mbere uba ugomba gukora
nababwiye ko ikintu cya mbere ugomba gukora ugomba kuhita ubyuka ugahita usenga nk'uko Imana ibikweretse ikoresheje izo CCTV camera. Navuga ngo CCTV camera ni izo nzozi tuba tubonye zibasha kutwerekaho twebwe tutabasha kwigirira. Niba Imana ibasha kukwereka ibi bintu rero, intambwe ya mbere ni ibingibi bibasha kukwereka ibintu biri imbere, kandi ibibasha kukwereka nk'uko tubisomye mu gitabo cy'imigani cya mbere ibice 17 bivuga ngo gutega umutego ikiguruka kiwureba ni ukurushwa n'ubusa. Aho ngaho ni hahandi niba ari imitego Satani arimo gutega iri imbere, aba ari kugutega imitego nawe, kandi Imana isa nkaho iri kubikwereka ukabirebesha amaso yawe ukaba uri kubireba, bivuze ngo aba arimo aruswa n'ubusa. Ibiba bigiye kuza bibaye ntacyo bizagutwara. Icyo ugomba gukora nawe, gira icyo ubikora, wohereza zari rya sengesho ryawe, kandi sengesho senga ntukajye urisenga nkaho Imana itakumva, ntukajye urisenga nkaho uri kubwira Imana itakumva. Imana ibiri kumwe nawe, Imana ibiri hafi yawe, ibiri kukumva. Ntukajye usenga nkaho Imana itari kukumva. Senga nkaho Imana ikumva, wizere ko ikumvishe. Kandi nkuko Bibiliya ibitubwira neza, ibitubwira ko umuntu usenga azi neza kandi yizeye ko neza Imana imwumva, izajya imuhereza ibyo ashaka, kandi asenge mu gushaka k'Uwiteka, mu gushaka kw'Imana. Ubwo ni kwa gusenga nyine ushaka imirongo muri Bibiliya ituvuguruza ibyo bintu wari urose bibi. Imirongo muri Bibiliya ishobora kuba yagufasha kugira ngo wirukane iyo myuka mibi n'ibyo Satani ari kugupangaho, kandi werekana n'umumaro mwiza ukwiriye gukorera Imana. N'ibintu byiza nyine, n'impamvu ugomba Imana igomba gukomeza kubana nawe, nawe akamuru ugomba kwimarira muri icyo gihe cyose. Ugomba kujya nyine usenga ufite intego mu buzima bwawe, kandi intego nyine ifite ukuntu ifite umumaro n'Imana. Ugomba kumenya ukuntu kwiza ukwiriye gusenga. Ubwo ari na video nzabereka y'uburyo bwiza bukwiriye gusenga vuba cyane. Staying in touch, ndaza kwibahereza vuba cyane. Rero kimwe mu bintu babijya mbere cyangwa se mu buryo bw'umwuka cyangwa se imwe mu mibereho tujya tugera, nababwiye ko abantu tubaho mu buryo bubiri. Tubaho muri ubuzima bwo mu isi, ariko no mu buzima bw'umwuka. Ni bwa bundi nyine akenshi twe dukunda kubona mu nzozi Imana ikatwereka ukuntu rimwe na rimwe tuba duhagaze mu buryo bw'inzozi. Hari igihe uzabona mu buryo bw'inzozi standard uburyo umeze, hari igihe ubona nyine usa naho uri mu murimo w'Imana uri gukora neza, hari igihe umuntu wo mu buryo bw'umwuka wawe abameze neza. Ariko biriya n'ubundi bigendera n'ubundi n'imibereho tuba dufite mu buzima bwacu. Kuko rimwe na rimwe imibereho tuba mu buzima bwacu nishe kwafata wa muntu wo mu buryo bw'umwuka, akashobora kuba yabaho nabi wa muntu wo mu bwuka, akaba ari no mpamvu rimwe na rimwe aza gutabaza akakwereka imibereho mu buryo umeze mu buryo bw'umwuka, ariko akunda inzozi zibasha kuba zagushushanyiriza zikakwereka ibintu biteye ubwoba ukuntu mu buryo bw'umwuka bimeze nyine. Kwa kundi ujye ubona inzozi zawe, buriya ukubaho mu buzima busanzwe akenshi rimwe na rimwe n'Imana niyo mpamvu ikoresha rimwe na rimwe mu nzozi. Niyo urebye muri Bibiliya yose hafi cyane, uzasanga mu buryo bwinshi Imana yagiye ikonekita n'abantu, umunsi uburyo Imana yagiye ivugana n'abantu, kenshi na kenshi yagiye ikoresha inzozi, akenshi ikagenda rimwe na rimwe inabasobanurira. Niba ubizi neza ko basomye Bibiliya, Gideoni nayo Imana yamweretse uburyo cyo azafata abamiridiyani bariya bose, imwereka uburyo cyo azabigarurira, nayo ibicisha mu nzozi, kandi ndetse n'uburyo Imana yamubwiye uburyo yabisobanuriwe. Inzozi yaje kuzisobanurirwa n'abo bantu, ndetse azanafata akabasha kubigarurira, akabasha kubafata mu biganza bye. Uko niko Imana yabashe kuba yamuyobora, kandi biciye mu nzozi. Yarose inzozi, Imana imusobanurira ikoresheje abanzi be, abari nabo bazimusobanurira, ubwo atari yagasobanukiye ibyo ari byo. Bivuze ngo rero ibyo ujya urota, ibyo ujya ubona ntabwo aba ari ibintu biri simple. Nyamuneka niba ujya unkurikira cyangwa se niba hari n'umuntu utajya umenya ibyo ari byo, inzozi zawe buryo ujya urota ntukajye uzisuzugura. Nyamuneka ubanze wige gusoma ijambo ry'Imana. Njye mbabwira ijambo ry'Imana nyine mugasa nkaho mubifashe mukoroshya ibintu, mukumva ari ibintu byoroshye. Byibuze uzajya usoma n'umurongo umwe cyangwa se uzana kuri YouTube channel, ubashe gukuraho ibyigisho rimwe na rimwe bigutera kuba watangira kuba wanasoma n'ijambo ry'Imana, cyangwa se ugatera n'ahandi hafi ugatangira gukunda ijambo ry'Imana birushaho, kugira ngo wubake wa murongo mu buryo bwawe bw'umwuka. Rero impamvu Imana izakwereka iyo migambi n'uburyo ki imyuka mibi isa nk'aho iri kukwataka cyangwa se imigambi y'umwanzi ari gupanga ku buzima bwawe, nakubwiye ikintu cya mbere uzakora, nababwiye ko ribuze kubabwira ibintu bibiri byonyine. Ibyo bizabivuze ko Imana iri kukwereka ibintu bishobora kuba byaba n'uburyo wabicika, kandi ubwo rero umwanzuro ni uwawe. Umwanzuro ni uwawe kugira ngo ukureho ibyo bintu cyangwa se ubireke, uce muri ibyo bibazo. Hari ukwirengagiza izo nzozi ubonye, ubwo ngubwo ubwo usa nkaho ubyiri ubiretse nyine, bisa nkaho ubyihoreye. Niba ufashe umwanzuro wo kuzirengagiza, menya ko usa nkaho noneho
izi nzozi uri kuzuha urwaho rwo kugira ngo za nzozi zizabe mu buzima bwawe. Bya bintu utangira bibe, ariko umunsi uzahita utangira gusenga ku kanya bibaye byiza, ukimara kurota izi nzozi utihaye n'akanya gakomeye cyane, wahita utangira wita usenga utihaye umwanya wo kuvuga ngo ndibuze kuzisengera nkangutse, ndibuze kuzisengera mu gitondo mbyutse, ahubwo ugahita ufata isengesho ku kanya ugahita uzisengera yaba mu ijoro rwagati ukimara gukanguka, ugahita usenga kandi uvuguruza ibyo bintu. Icyo gihe ntuzavuge ngo uzakanguka aribwo usenga, kubera ko uko uburi kuvuga ngo uzakanguka aribwo usenga, kandi Imana yari iri kuku yari isagaho iri kuvuga, ariko nkoresha imvugo z'iki gihe, iri kukurabura, iri kukubwira ibintu bizaba imbere. Noneho ukaba uri kuvuga ngo ndibuze gusenga nkangutse, umwanzi Satani ari gukoresha ubuhanga budasanzwe kurenza uko utekereza. Niyo mpamvu rero nuramukubyemeye kugira ngo uvuze ngo uribuze kubisengera mu gitondo bitewe no kwakunda ibitotsi, Satani basha kuguka kugukoresha ibitotsi, kumva ibitotsi biraryoshye, ntiwahita usenga ku kanya, igashaka kukwereka ko ibitotsi biryoshye kurusha ibindi byose. Ben ako kanya wumva nyine uryohe n'ibyo bitotsi, aho niho Satani none abashaka kugira ngo asa nkaho noneho akwibikira bigere mu gitondo, aze kuguha n'indi mpamvu birangira utanasenze, mbese zanduze use nkaho uzinegereje. Kandi Imana yari yabikubwiye, kuko Imana nibiku ikubwiye ngo ibingibi nibyo biri imbere, ikabikwereka mu nzozi, ikakwereka ko ikintu ugomba gukora ikaba unabizi, ukaba umaze kubimenya, ukaba uzi n'ukuntu ikibazo wagikemura, ariko ntubisengere ubwo aho ngaho. Imana ntabwo aho ngaho, n'ubundi ni wowe ugomba kwifatira umwanzuro kugira ngo ubikemure. Rero umunsi wibagiwe ndetse ushe no kwihangura senga mu gitondo ukagenda wibagirwa mutuntu na duti dute duke wamaze kubona mu nzozi zawe, kuko ntabwo ubasha kubyibuka neza byose. Rero kugira ngo ucyo muri ibibazo wabonye mu nzozi zawe bitanagutera ikindi kibazo, ni ukugira ngo muri make ibyo warose nibise nkaho biguteye ubwoba, ahubwo ufate ubwanzuro uvuge ngo njye n'Imana ndasenga Imana, kandi Imana ibashe kuba yakemura iki kibazo. Uramutse koko, reka ngo urugero rwa mbere uribuze guhita wumva neza kandi ukaba ruguhereza igisobanuro gifatika cyane. Iyo urebye Farawo nibwo yaje kugira inzozi zazaga nkaho zimwereka, ni inzozi baje kumusobanurira inzozi zari iz'inzara zatera mu gihugu cye. Farawo aha yari ari mu butaka, yari mu butaka bw'igihugu cya, navuga ngo ni inzara yari buzatera mu butaka bw'igihugu cya Egiputa. Aha nibwo yaje kubona inka zinanutse zisa nkaho zimira, inka nini zishishe zimeze neza, ni inzozi yabonye ku buryo nk'umuntu wari wese ashobora kuba yarota nk'izi nzozi akabona rwose ni inzozi ziri normali, atari n'ibintu biteye ubwoba mu by'ukuri, ku buryo n'umuntu wapfa kuzibona izi nzozi abona inka zinanutse cyane zisa nkaho ziri kumira, inka noneho nini zishishe, ku buryo umuntu azibonye yabona atari inzozi zisa nkaho zikanganye mu by'ukuri. Kandi mu by'ukuri izi nzozi zirakanganye, izi nzozi mu buryo bw'umwuka ntabwo zari inzozi zoroshye, kubera ko zari inzozi zishe kuzaba mbi cyane cyane iyo Farawo ataza kugira ikintu abikoraho, gashaka nk'umuntu umusobanurira, gashaka uburyo ki agomba kuba yagira ikintu abikoraho, kuko zari inzozi zimuhagaritse umutima. Amaze kubona kandi ari inzozi yari amaze kubona, abona ari inzozi zidasanzwe, ashaka kumenya igisobanuro, ashaka abantu benshi abari uzisobanura, kugeza igihe yaje kubona Yosefu avuye muri gereza, kubera ko Yosefu yakoraga umurimo w'Imana, akunda gusobanurira abantu inzozi, ndetse rimwe na rimwe no muri gereza we bakanamucunaguza, bakaba ese kudusobanura ibyacu bigacamo, ukavuga ibintu bigakunda we bite. Uzasanga rero abantu b'Imana rimwe na rimwe abantu babacunaguza no muri ubwo buryo nyine, akababwira ati wowe bya warazahura tubwira ibiki, kandi nawe bujya bidaciyemo neza. Yosefu rero nibwo Imana yaje kumutera iteka, n'aba bandi nyine babivugaga baranaseba, Imana imwegereza umwami ndetse amusobanura inzozi, ndetse birangira iki kibazo bagikemuye. Icyo nashaka kukubwira hano ni kimwe, iyo uri ya Farawo abona ziriya nzozi agasa nkaho azinegereje, akavuga ni inka nyine zameze izindi, ni ibintu bisanzwe, umuntu se ntaruta bisanzwe, biriya bintu buri munsi nyine uko ujya ubaho, hari ibibazo bimwe na bimwe ujya uhura nabyo mu buzima bwawe, hari ibintu byinshi ujya uhura nabyo, hari impanuka ziba ziri imbere mu buzima bwawe, hari ibyago byinshi biba biri mu buzima bwawe, Imana ikwereka mbere ariko ukazinegereje, ntubyiteho, ntugire icyo ubikoraho, nyine bikarangira bikubayeho, kubera ko Imana yarabikubwiye ntiwabimenya, wowe ukajya usa nkaho buri munsi ibintu byose bisa nkaho bigutunguye. Urugero tugiye kuguhereza, buriya ku bantu badasenga cyangwa se ku bantu batajya bahishurirwa cyangwa se basobanukirwa ibi bintu, rimwe na rimwe ibintu byose bibaho mu buzima bwose biza bibatunguye, ukabona umuntu bimwituyeho, ariko mu by'ukuri nta muntu w'Imana ibintu biza bitunguye habe. Icyo cyo ugomba kukimenya.
rero na Yosefu nibwo yaje gusobanura inzozi nkuko Farawo nawe ahangaha yaje kumenya ubwenge asobanuza inzozi ndetse biza gutuma bakemura iki kibazo cy'inzara yari buzaze muri iki gihugu cya Egiputa. Rero niba nawe hari zimwe mu nzozi zisa nkaho zigukangura, ni inzozi ugomba mbere na mbere gufata nkaho ari siriye, kubera ko izi nzozi ntabwo ari mbi gusa, ahubwo nuramuka kuzirengagije izi nzozi zizagera ku rwego umwanzi azakomeza kugutera ubwoba, kandi mu gihe azanagira ku byo yifuzaga. Rero nuramuka ubwawe usa nkaho wibona usa nkaho uri gupfa, tangira usenge kandi utangire usome inzandiko. Nakubwira ngo wasoma zimwe mu nzandiko ziri muri Bibiliya, nakubwira ibyanditswe byahumetswe n'Imana biri muri Bibiliya nkazaza muri Zaburi. Hari Zaburi imerutse kubasomera ibabwira ngo sinzapfa nzara amahubwo mvuga ibyiza Imana yankoreye. Rero niba ubwawe uri kuvuga imirimo myiza Imana yakoze, niba uri kubona ubwawe usa nkaho uri kurota uri gupfa, vuga iyo Zaburi uyisengere, uyisenge muvuga ati Mana nzavuga ibyawe wakoreye, sinzapfa kandi nzarama. Imana aho ngaho kuba uri gusenga ibiri kukumva, kandi ugomba kuyiha nyine impamvu nzima ifatika, si uko ibitazi ko ibyo bibaho, ahubwo nawe ugomba gusenga kandi ibishaka ko abantu bayo bagomba kuba bamenya ubwenge bakabasha kwisobanukirwa bagasobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Impamvu usanga rimwe na rimwe nyine musenga nabi ntimusubizwe ni ukubera ko musenga akenshi mukurikije ibyanyu, mugasenga ibipfuye, mugasenga amwe masengesho apfuye, bigatuma nyine ibyo musenga nyine bidasubizwa. Niyo mpamvu ugomba gusenga n'ubwenge, ugasenga no mu buryo bukwiriye. Rero ikindi kintu ugomba gukora nuramukurose nk'izi nzozi, ntabwo ufite kwita ugira ubwoba ngo utangire wumva ugize panike ikomeye cyane muri iryo joro cyane kubera kurose ibyo bintu. Oya, ntabwo ibintu ugomba guhita bigutera ubwoba cyane, kuko ibyo ngibyo uko bigutera ubwoba cyangwa se ubwo wumva biguteye ubwoba, ibyo nibyo bikuzanira kuba za nzozi kwa kundi wazitinyaga zikuzanira kurimbuka. Kandi Imana icyo ishaka ni ukugira ngo ubumeze neza kandi urusheho kugira ubwenge. Ibisobanuye ngo niba Imana iguhaye, buri Imana ishobora kuba yarahari ikintu abantu batajya bamenya. Imana nibiguhaye, Imana yaguhaye ububasha cyangwa se yaguhaye imbaraga zo kuba umuhanuzi, kandi ikaguha umuhanuzi nawe ubwawe ku giti cyawe, kugira ngo ubashe kwibonera bimwe mu bintu mu nzozi zawe. Ibyo utabonye bivuze ngo ntabwo ugomba gusuzugura n'abandi bahanuzi, ariko nawe Imana iba yabiguhaye, iba yaguhaye uburyo bw'ubuhanuzi. Ndetse mbere na mbere niyo mpamvu muri ibyo ubonye uba ugomba guhita ubikuraho kandi ukabikoresha isengesho ubikoresheje akanwa kawe. Niyo mpamvu Imana yaguhaye akanwa kawe, yakaguhaye kugira ngo ukavugishe kandi ukavugisha iby'umumaro, ibyirukana abadayimoni, ibyirukana imigambi mibi, nk'uko muri Bibiliya byanditse muri Mariko ibice 11 navuga ngo ni umurongo Mariko ibice 4 ahubwo umurongo wa 11. Yesu arabasubiza ati mwebwe mwahawe kumenya ubwiru bw'Imana, ubwiru bw'umwami Imana, ariko abo hanze byose babibwirirwa mu migani. Wumva abantu b'Imana ikintu kirenzeho, niba wizera Imana babwiye ngo niko kawe nari maze kubabwiraho mu kanya, nta muntu w'Imana ibintu biza bitunguye, ariko umuntu udasenga ibintu byose biza bimutunguye kubera ko abibwirirwa mu bwiru. Niba abibonye mu nzozi, ibyo byose abonye mu nzozi ntabwo ajya amenya ibyari byo, ahubwo wapfa kubona ko ari ibintu bisanzwe. Nkuko muri Mariko ibice 4 umurongo wa 11 hagira ati Yesu arabasubiza ati mwebweho mwahawe kumenya ubwiru ubwami bw'Imana, ariko abo hanze byose babibwirirwa mu migani. Hahandi urota inzozi ntuzisobanukirwe kubera ko biba bije mu migani, ariko abantu b'Imana bandi bo bakazisobanukirwa. Nuko Yesu ababwiraga rero, mu gihe ibyo ubonye mu nzozi zawe no mu byo uri gusengera uzabyakira, kandi mbere na mbere ibyo bintu byose bizaza. Kandi menya ko nibyo bintu ubonye bitari byiza utishimiye mu nzozi zawe, ugomba kubikurisha isengesho. Isengesho ribasha gukora ibishoboka byose, kandi ni ingenzi kugira ngo ugire icyizere kandi wemere kwegera Imana, uvuga n'ibyanditswe bishobora kuba byakuraho icyo kintu. Ntibabonye nk'inzozi mbi zishobora kuba ziguteye ubwoba, ugomba guhita ushaka n'imirongo ishobora kuba muri Bibiliya ishobora kuba byavuguruza ibyo bintu byose n'imigambi mibi umwana Satani ari kugupangaho, ndetse ugatangira kwanga nibigize ibyo izo nzozi wabonye. Uko wiyumva kose ugatangira kubivuga muri iyo nzozi zawe, kandi nababwiye ko mbere yuko gusenga ubanza kwihana ibyaha uko bikwiriye, kandi byose ukabisengera mu izina rya Yesu Kristo. Nkuko tubisoma rero mu gitabo cy'Abakorinto ibice
Abakorinto ba kabiri ibice 10 turahera ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 5. Haragira ati kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufatamira ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo, kandi twiteguye guhora kutumvira kose ubwo kumvira kwanyu kuzasohora. Ni jambo rimwe Bakorinto nkuko Pawulo yabyanditse avuga ko intwaro dufite atari izi mbunda n'ibiki byose, ahubwo intwaro zacu ari izo tukomora mu ijuru cyangwa se ari izo kumenya Yesu Kristo, ari nizo kuba dusenga. Nibyo byonyine bishobora kuba byakuvana ahantu hose. Ugomba kumenya ibyo ngibyo, menya ko ugomba kuba Yesu Kristo ari byo bintu bizabasha kugukiza bikabasha kugushyira mu burongo ukwiriye. Nkuko tubisoma mu gitabo cya Izayi ibice 55 uburongo wa mbere, aragira ati yemwe abafite inyota nimugane ku mazi, niyo mwaba mudafite ifeza nimuze mwese nimusabe ingano zo kurya ku buntu, nimuze kandi munywe amata na divayi nta feza nta n'ubwishyu. Nuko Uwiteka avuga, ibaze Uwiteka wemera kuguhereza ibyo bintu byose kubw'ijambo rye. Muze mufate nta feza ntaki byose, ahubwo mwe muza ni kwizera no kubwizera gusa. Ibyo nibyo bizatuma waguka muri Yesu Kristo. Rero ijambo ry'Imana rikomeye cyane rishobora kuba ryavanaho ibyo bintu bibi byose, imigambi mibi yose ya Satani, nkuko ibyanditswe bibivuga. Tubisomye nko muri Zaburi ya 91 umurongo wa mbere, haratubwira ati uba mu rwihisho rw'isumba byose, uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Wumvishe Uwiteka ukuntu avuga, uhora mu rwihisho rw'isumba byose azahora mu gicucu cy'ishobora byose. Imana izakoresha ubushobozi bwayo muri Yesu Kristo kugira ngo yirukane ibitekerezo bibi, yirukane imigambi mibi, yirukane izo nzozi mbi, ibyose ibyo byose biba biri mu bwonko bwa biri mu mutwe wa byose Uwiteka azabasha kubyirukana. Ikindi kintu uzakora nyuma yuko urose inzozi mbi, nyuma yuko kurota inzozi mbi, ni ikintu cya kabiri, ni ukutazibwira undi muntu uwo ari we wese keretse wa muntu uri bugire ikintu agufasha, cyangwa se wa muntu uri bugufashe gusenga, cyangwa se wa muntu uzi neza ko ari umuntu Imana ikoresha cyangwa se Imana ivugisha. Wumve neza impamvu mbikubwiye, inzozi zawe ntabwo ari ngombwa ngo uzibwire wa muntu uri buzumvireho gusa, wa muntu uri buzumvireho gusa agashyira amakomantere ye, wa muntu utazi ibintu by'Uwiteka, utazi ibintu byo gusenga, utazi ibintu by'Imana. Kuko igihe cya mbere nuramukurosa inzozi ugomba kumenya uburyo ugomba gukemura icyo kibazo cyawe mu buryo bw'isengesho, kuko icy'ingenzi mu gihe uzibwiye nk'undi muntu ushobora kuzibwira wenda nka pastor cyangwa se undi muntu gusengera, undi muntu usobanukiwe ibintu by'Imana cyangwa se umuntu uzi gusenga uri bugufashe gusenga, umuntu wenyine wagufasha gusenga ibyo biba bimubwira, cyane cyane nk'uko nari mubwiye pastor cyangwa se undi muntu mukuru uzi mu bintu byo gusenga wizeye mu buryo bwo gusenga, nibyo navuga. Cyane cyane kubera ko iyo uvuze inzozi zawe ukazibwira ba bantu baba batazi ibyazo, rimwe na rimwe hazamo kuba risiki yo kuba bakemeza ko izo nzozi zishobora kuba zakubaho kuruta uko wari buzirinde no kuba wazanga mu isengesho ryawe. Aka kantu kumve neza, hari igihe rimwe na rimwe ushobora kubabwira umuntu inzozi zawe ukazimubwira, wa muntu uri kuzibwira bigatuma izo nzozi asa nkaho atuma ubwawe uzemera, ukazemera mu buryo bwo kuvuga ngo ibyo bintu byabaye bigomba kwemera bikaza mu buzima bwawe kuruta uko ibyo bintu bitari buze mu buzima bwawe. Icyo nicyo nashaka kubikubwiraho. Rimwe na rimwe uzasanga hari abantu mu buzima bwabo, uzasanga bo akenshi bakunda kwemera nk'ibintu by ukabibwira inzozi zawe umuntu mu by'ukuri ntabwo ari ufite gahunda yo kuzemera.
ntabwo ari ufite gahunda yo kuzemera, nta nubwo ari ufite gahunda yazo, ariko mu by'ukuri bitewe n'ukuntu uzimubwiye amagambo akurengejeho, ibyo akubwiye byongeyeho inyuma, ibyo bitumye nawe usa nkaho izi nzozi utangira kuzemera, ugasa nkaho zikomprima mu buzima bwawe. Nkuko tubisoma mu gitabo cya Yakobo ibice bitatu, umurongo wa gatanu kugeza ku murongo wa gatandatu, haragira ati: n'ururimi narwo niko ruri, n'urugingo ruto rukirarira ibikomeye. Murebe namwe ishyamba naho ari rinini rite, uburyo ritwikwa n'agashashi gato cyane, kandi koko ururimi ni umuriro. Yemwe, ni ububi bungana n'isi. Ururimi rwashyizwe mu ngingo zacu, nirwo rwonona umubiri wose, rukongeza kamere yacu yose, narwo rukongezwa na Gehinomu. Wumve ukuntu Yakobo ibice bitatu umurongo wa gatanu kugeza ku murongo wa gatandatu habikubwira. Urugingo akenshi ngo nirwo rwonona, urugingo dufite rwonona umubiri wose ni ururimi. Ururimi rwonona umubiri wose. Niyo mpamvu rero ushobora kuba wavuga za nzozi zawe nk'uko Bibiliya ibitubwira, ibituburira hano ku rurimi, kuvuga ibintu byawe, kubibwira abantu bawe, cyangwa se ubibwira ba bantu batazi kwizera. Abo bantu bashobora kuba nta handi hantu bagusunikira gusa uretse kuba wakemera izo nzozi, bikarangira bya bindi wari ufite ubwoba bwabyo, bikarangira rwose bitumye bikubaho cyangwa se bikaba mu buzima bwawe. Kubera ko bikubwiye ko ururimi rumeze ngo agashashi gatoya cyonyine gashobora kuba katwika ishyamba ryose, uko ryaba rinini, uko ryaba ringana kose, kandi ngo n'ururimi rumeze nk'umuriro. Wumva ijambo ry'Imana uko ribitubwira neza. Rero mu gihe urose inzozi ugasa nkaho ntabwo uzizi uburyo ki, cyangwa se uri kubona utazisobanukiwe ukuntu zigaragara imibereho yabo, ukaba ugerageza kugira ngo wirinde ibyo wabonye muri izo nzozi. Mbere na mbere, kubera ko abantu ushobora kuba wamubwira inzozi agahita atangira kukuremamo ubwoba, kandi ugize ubwoba icyo kintu uri kugikora kugira ngo kibe mu buzima bwawe, uri kucyemeza mu by'ukuri. Rero mu gihe ubonye inzozi zawe, tangira usenge uzivuguruze, kandi niba wizera Imana, Imana izahita isoza ibi bintu. Ibyo bintu wari umaze kurota ntabwo bizaba ari ngombwa kugira ngo ukomeze kubyasasa ubibwira abantu, ku buryo bazahita bakurema mu bwoba w'uko ibyo bintu bishobora kuba byakubaho. Icyo nicyo kintu ugomba kwitondera. Nkuko tubisomye mu gitabo cya Timoteyo wa kabiri igice cya mbere umurongo wa karindwi, haratubwira ati: kuko amoko yose ndagira ngo dukurikire twitonze neza hano. Timoteyo wa kabiri ibice igice cya mbere kugeza ku murongo igice cya mbere kugeza ku murongo wa karindwi, haragira ati: kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo no kwirinda. Wumve neza icyo Imana yaduhaye. Nari kubabwira ko akenshi ugize ubwoba, umwuka w'ubwoba ntabwo uturuka ku Mana, ahubwo Imana ntiyaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye umwuka wo kwirinda n'umwuka w'urukundo no kugira ubwenge. Rero ubwawe nuramuka usa nkaho ubonye wenda ushobora kurota inzozi zawe, ukabona nkaho umuntu muri kumwe yashoboye kuba wenda ari umugore wawe, akaba wenda ari we muntu wabwira izo nzozi zawe, kandi ubizi neza ko uwo muntu mushobora kuba mwashyira hamwe mukabasha kurwanya izo nzozi mbi, wenda wo wazimubwira kubera ko umuntu mubana nibyo mwafashanya no gusenga, ibyo ni byiza, ariko ntabwo ariko uzasasa hanze ugenda uzibwira ba bantu batari buze kugufasha ikintu na kimwe. Nkuko tubisomye mu gitabo cy'umubwiriza ibice bine umurongo wa cyenda, haragira ati: ababiri baruta umwe kuko babona ibihembo byiza by'imirimo yabo. Rero uramutse uzibwiye nk'umuspouse wawe cyangwa se umuntu mubana, umufasha wawe, yagufasha gusenga, kubera ko ababiri baruta umwe, mukarushaho gusenga kandi mukabasha no guhabwa ibihembo byanyu.
rero uramutse ufite umufasha wawe cyangwa se utumundi muntu buri kumwe muri busengane yagufasha mu gusenga kandi mukabasha kurukana aba badayimoni mukanga izo nzozi mbi mugakomeza guceceka izo nzozi zanyu mwiturije ukaba ari ingenzi kugira ngo mwuzuze ibitekerezo byanyu mwuzuzemo ijambo ry'Imana no guhimbaza Uwiteka nkuko tubisoma mu gitabo cy'Abafilipi ibice 8 murongo umurongo ibice 4 umurongo wa 8 haragira hati ibisigaye bene data ibyukuri byose ibyo kuboha byose ibyo gukiranuka byose ibiko ibiboneye byose iby'igikundiro byose n'ibishimwa byose nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe abari ibyo mwibwira umuntu ku ijambo ry'Imana rubabwira niba hari ibyiza bari byo mwibwira Paulo yagira inama itorero ryose ryo muri Bethlehem eba ababwira ibyo bintu byose ababwira ko umuntu wari wese niba ari ibyo byiza ari biki byose ari byo abantu bakwiye gutekereza abantu bakwiye gutekereza ibintu byiza byose iteka ibyo baba arimo ibyiza n'ibyo mugomba kuba murimo mugatekereza ibyo bintu byose kugira ngo mubashe kuba mwakura ibibi ibyo ni byo bizabasha kubatsindishiriza kandi mukurikije ijambo ry'Imana ubwiza bwayo nkuko Imana yaturemeye kwizera idushiraho kugira ngo tube mu mahoro kandi turusheho kugira ngo tubashe kuba ari nako tugendero ari nako tuba dufite kugira ngo tubashe gukora izo nzozi mbi tuba twarose mu buzima bwacu rero kugira ngo dukore inzozi mbi nababwiye ibintu bibiri mugomba gukora ni uguhita usenga ukagira igikorwa cyihuse cyo gukora kandi wizeye ijambo ry'Imana ibyo bintu uri kwanga mu nzozi zawe bizakunda kandi bizabimamo kandi uzagume gutyo kandi uzirinda ubwoba nakubwiye ko uzakoresha ijambo ry'Imana kugira ngo ubashe gukora ibyo bintu kandi uhagaze mu kwizera guhambaye kugira ngo ibyo bitero by'umwana Satani arimo kugabaho bigende mu izina ry'umwana w'Imana Yesu Kristo ubushobozi bwose Yesu Kristo yasize buduhaye nkuko byanditse mu gitabo cya Luka ibice 10 umurongo wa 19 Yesu yasize atubwiye ati dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose ariko ngo nimwishimire yuko abadayimoni babumvira ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru Uwiteka rero yadusigiye ububasha bwo kuba twabasha kwirukana umwanzi Satani tukirukana imigambi mibi sikorupiyo tukazikandagira ariko adusigira ijambo rimwe aratubwira ati mwebwe nimwishimire yuko abadayimoni babumvira ahubwo mwebwe mwishimire ko amazina yanyu ari mu ijuru ubwo ni ububasha Yesu Kristo yasigiye adusigiye ni mpamvu rero byose mu nzozi ugomba kuba byirukana kugira ngo bitagire n'icyo bigutwara rero ntuzagire ubwoba cyangwa ngo ubyirengagize menya ko imbaraga z'isengesho ni kintu gikomeye ni ijambo ry'Imana rishobora kuba ryakuraho ibibi ibyo ugomba kubimenya reka twinjire mu kanya ko gusenga rero Data twese uri mu ijuru tuje imbere yawe mu izina rikomeye izina risumba yandi yose rya Yesu Kristo turagushimiye kubw'ijambo ryawe kubwo kuturinda kubwo gukomeza kubana natwe no kudukura mu migambi y'umwana Satani dukuyeho ibibi byose dukuyeho n'izi nzozi mbi buri munsi zihora ziza turazirukanye mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo twanze imigambi y'umwana Satani turamwirukanye mu izina rya Yesu Kristo nkuko ijambo ryawe ribivuga muri Izayi ya 51 ibice 17 aho ugira uti intwaro yose yakorewe kukurwanya cyangwa se kuturwanya ntizabigeraho ururimi rw'uzaduhagurukira mu rubanza uzarushinge kinyoma nguwo umugabane uzigamiwe abagaragu b'Uhoraho nguwo uburenganzira mbahaye Uhoraho niwe ubivuze ako niko atubwiye muri Izayi atubwira ko nta ndwara izaturwa yaremeye kuturwanya izagira ikidutwara rero nta n'inzozi mbi zizaza zigamije kudutera ubwoba ndetse no kudutera mu buzima bwacu zizagira icyo zidutwara turagusabye dusabye uburinzi buva mu ijuru nk'uko wabivuze muri Zaburi ya 91 kuva ku murongo wa gatandatu kugeza ku murongo kuva ku murongo wa gatanu kugeza ku murongo wa gatandatu atubwiye ati igiteye ubwoba cya nijoro ntikizadutinyisha cyangwa umwambi ugenda ku manywa cyangwa mugiga igendera mu mwijima cyangwa kurimbura gutsemba no ku manywa y'ihangu ibyo byose ntacyo bizadutwara nibyo bidutera ubwoba nkuko bitubwiye hano ngo igiteye ubwoba cyane injoro n'ikizadutinyisha
nibyo biduteye ubwoba bya nijuru ntibizadutinyishe. Rero Mana, turagushimiye ku bw'ibyo byose, kandi turagushimiye ku bw'iyo neza yawe idashira, ndetse turagusabye urusheho kubana natwe kandi urusheho no kudukomeza mu buryo bukwiriye. Nk'uko isezerano ryawe riduhaye, tugomba kuba turi mu mababa yawe Yesu Kristo waduhaye. Turagusabye ubwenge bwawe, ukomeze inzozi zacu kandi ukomeze kutubwira inama mu nzozi, ukomeze kubana natwe mu buryo bwose bushoboka, urusheho no kutwagura, udufashe Yesu Kristo, urusheho kutubana natwe nk'uko ijambo ryawe ribivuga, nk'uko wabidusezeranije ko mu buzima bwacu uzabana natwe, udusezeranya amahoro, ndetse nk'uko wabitubwiye muri Timoteyo wa kabiri igice cya mbere umurongo wa karindwi ubitubwira utya: zirikana ko ibyo mvuze, kuko umwami wacu azaguha ubwenge muri byose. Tugusabye ubwenge, tugusabye n'amahoro, urusheho kubana natwe, kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo Imana yaduhaye umwuka w'urukundo no gushishoza. Twakiriye amahoro n'imbaraga zawe n'urukundo rwawe n'ubwenge bwawe. Turabigushimiye kuko ubiduhaye, tugushimiye kuko twumvishe, kandi twizeye ko umutekano wawe mu izina ry'umwami Yesu Kristo uribuze kubana natwe. Amen. Ndagushimiye nawe wari wakurikiranye video yanjye, ndagushimiye kuko wari wabanye natwe muri video, ugende udakoze subscribe kandi Imana iguhe umugisha, nawe uzajya usenga neza kugira ngo Imana ibashe kugusubiza kandi ubashe guhabwa umugisha kandi Imana ibashe kukurinda. Love you so much. William Pasha. Subscribe unadufaranga ku mbuga zacu Instagram, TikTok, ndetse na nimero yacu kuri WhatsApp ibiri aho ngaho. Thank you.